twakoze ikiganiro Imana yarakoze isando yuwe Imana cyaje nakoze ikiganiro ngiye kumana yeswe pate baso mbere ko njuro kama bera kanongere interete baso wambabariye basi babandi bavuze utugambo n'utugambo basi kama bera nebuko nari kureba mu ikabutura nebuko nari kureba mowe se we narabyibushye se yarananutse mani sinzi ikintu yabaye mani narahangayitse mani ntiwaruhari msinda nyasinda cyane nda ibisi twisangiye se gitsujya nyandoje amwima cyangwa mu urete utuma nkura ikindi kibazo uno munsi hari prince kidufunzwe asira kuba yaka ka happiness cyangwa se akekwaho kuba yaka ka happiness bamwe mu bamisi none uyu munsi ubona icyaha kiramutse kimuhamye akaba yakiryozwa ntago noneho bari abamisi baba baramubaniye niko ushatse kuvuga nabisubira esuko naruhinja rurimo hariya ikindi nanone kuki buri samwe mwamuheraga iki Nimba bitarabashimishije iyo mujye gutanga ikirego mbere y'igihe aho kujya mujye kugitanga nyuma y'igihe ubusanzwe bose mwahaye none nabo mugende mubareke ah mujye mutubabare shose ko babahaye batabahase prince ki harya wasanze ari nde suje imana tukwinyurishwa tukwinyisha tugusaba kwajerega abagore nago saba nk'abagabo ugasanga nyarari kugusaba akwinyuzaho ati nani karisambaye imbere y'ikanzu akizunguza neza Cyangwa ari mushaka happiness ngimbwire. Oya. Yedi koko, yedi kwazi muravuga ngo abandi bana ngo babagenda ngo bazunguza ngo nakiro. Kunanye we nafunguye. Tsunguye. Nawe urajye kumurega. Umurega se mibiki. Ese yande gahehe. Sekaje kundega ku gasaro. Izundi mbona pateri yancika. Mumo. Uravuze ngo ashaka kwera gwe happiness bukamwijisha. Nese ndamubeshyara ntari hano nse. Pate wigeze kumbwira ngo Job yashatse kwigisha uburayi. Mana yanjye. Mbivugiye mu kiganiro ngerago jya nca ku ruhande. Ni wowe buraya yashatse kwigisha. Hanyuma ari ikibazo naje Job reka nyuma bazira patera hari. Job watubwiye ko ufite umwana. Sibyo? Ndetse wasabaga na patera n'umudi ko yagutera inda bwa kabiri. Ubundi umwana yari uwiki kandi n'ubundi usanzwe ufite umwana. No kubuziba bwo muri gereza umubaze yo byose. Umubarize cyane ko wambwira guti numva nifuza ko pateri yazavamo igeze hangira ibyo mwibariza akira Gasaro TV bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze merereye mu mande zose zisi ndabasoje cyane bari mu Rwanda East Africa n'abari muri diaspora ndabakunda cyane nkuko namwe mudahwema kutugaragariza urukundo nyuma y'igihe kinini cyane Pateri na Jobe bagiye guhura. Uyu mukobwa ni Jobe ndetse na Pateri. Pateri umeze gute? Ariko ugirije? Ariko nabikimbuka butura ngo mbonye. Hari ikintu Jobe atangiriyeho ngo happiness. Ngo ni happiness. Ubyahindutse. Tugeze muri verisayi twa happiness. Job tubabare rwose self urabo yifata ubanze uze dukora ikiganiro kabyara ndikuza amafoto muri fan ya Pateri kubera iyo utangire kuri happiness imbere ya byose ukumva nishimye ushimishijwe niki wentume nda Pateri meze kono rwenye ni happiness yewe gawe Pateri wa my happiness oya arje bakakundi skovindi sura man byahinduye nyina usura n'atajambaye na rinete ibi bintu murabizira professor aje abaye prof hanyuma jo nyuma yuko Pateri afunguwe nibwo mubonanye ndetse twakoze ikiganiro imana yarakoze isando yuwe imana cyaje nakoze ikiganiro ngiye kumana yeswe pate baso mbere ko njuro kama bera kanongere interete baso wambabariye basi babandi bavuze utugambo n'utugambo basi kama bera basi abari happiness kuma bera bolai inda happiness bera handa nusinyisha just kuma bera nibyo shaka wallahi nukuriye
Pateri nayo yatwawe mikro yayishyira. Oya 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 ndayikoresha. Jobenda muhobera. Ariko yuma. Amuntu bibona. Yesu Kristo n'amuntu bibona. Yego eh. None se si happiness. Asubwo ndi wa munga ni babandi haru wabibonaga. Sikegara pfa ko bari buhe. Ariko se iyo umukobwa yisabye happiness pate ubyumva gute? Biba byarahinduye isura. Byarahinduye isura bityo. Byahinduye isura. Birakwiye ko umukobwa akiyakira happiness. Ndese ni ibintu birenze. Agamara mbabwira ko ibintu birenze ari bitarabaho. Ako ikintu kibaho wanabonye ntakire. Subu ni njye uzanye dusangiye nyine. Na birenze niba ari nanjye ugenyine mumaze kubimenyera. Barakuzi. Nibyo. Barakuzi. Berecya. Ndabona ko uno munsi wishimye nyuma y'igihe kinini utabona na job. Nyuma yo kumubona n'iki ubona yahindutseho. Nebuka nari kureba mu ikabutura. Nebuka nari kureba mowe. Se wewe narabyibushye se? Yarananutse mani sinzi ikintu yabaye. Mani narahangayitse mani ntiwari uhari. Musinda nyasinda cyane. Ndaye bisi twisangiye se. Gizi cyangwa inyandushe. Wewe. Yo igize iki? Ndumureza inchinja izi. Abara inyandushe. Pate umukobwa gwa happiness. Kandi ari kuyisaba. Ashobora kongera kuyisaba bwa kabiri n'ishobora se. Naye, amaye. None kuki kumubeshyana ngo yakwanduje sida? Amaze kuvuga ko abitangira inyuma ya kamera se, ese urajya n'itwara bikora. Nuko guhobera. Nagana. Egandura n'eshe tandukanye. Mu mama hora. Jo nyuma yuko patera va hari ahantu urone cyahindutseho yewe umusatsi wabaye mwinshi umusatsi n'amavuta turimo none yaje man professor tubabarire basukuye ndukumba baso yawe please none ani yogosheshe ubwana aya ariko umuntu wese baba barafunzwe avamo urwaye amaso mbaza urwaye amaso ngwaye amaso cyane barwaye kuva rya ariko nabyo cha twamenye nyarwaye nago zikuntu nareberaga telefone hano gutse wibutse imiti ngwa yurya imboga nagari byo koko uyu munsi njye mfite ubumuga bw'amaso ahubwo nimba atarabiza bimenye ego mfite ubumuga Hanyuma wa mugani wa pateri muri iyi minsi ikintu kiri trend ni happiness. Jo reka nkwibarize. Wowe umuhungu ashobora kuka happiness bikaba ngombwa ko wajya kumurega. Muhora iki se? Niba mubwiye ngo none zinjye kana kereka sha yashyizeho force walaye. Aho ngaho namurega sibyo. Ariko na force yashyize se namubaza iki. Kamana bahungu Imana irabakunda ariko nibaremarira ibintu by'imbuto bakabona ni fresh ni wane nese uzatambuka yarabiyambarishijwe neza amataya agaragara inzobe ni no gutse no mune gyagaragara ngo bure ko kwifuza ahubwo intwari ni bivuga mana aho kugira ngo ipfireme imbere cyose nago nge namurakaye muregera iki se uburenganzira bari ubwawe kuvuga yego cyangwa oya na sinago namureka ngiye namwima cyangwa mu Urete tuma nkura ikindi kibazo. Uno munsi hari Prince Kid ufunzwe. Asira kuba yaka happiness cyangwa se akekwaho kuba yaka happiness bamwe mu bamisi. None uyu munsi ubona icyakiramutse kimuhamye akaba yakiryozwa. Ntago noneho bari abamisi baba baramubaniye niko ushatse kuvuga. Nabisubira. Eswa naruhinja rurimo hariya. Ikindi nanone kuki ubundi samwe mwamuheraga iki? Nimba bitarabashimishije iyo mujye gutanga ikirego mbere y'igihe aho kujya mujye kugitanga nyuma y'igihe ntago ibyo ngibyo bikitwa icyaha waramwishyiriye nawe ugufashe ku ngufu kuri umuntu abufashwe ku ngufu wararega bikemera ariko bo barijyanye haruwa yaje gukora iwanyuramo nyibutse niba yaranahamukuye ntabwo amukuye mu nzi wabo cyangwa ngo amukoreshe ibintu ku ngufu si byo rata mujye mushyiramo akenge mani ntabwo muri impinja mani gusa nago muri abana beza ubusanzwe bose mwahaye none nabo mugende mubareke mujye mutubabare shose ko babahaye batabahase prince ki harya wasanze ari nde sujya imana atubwire namasujya ari kumubaza ari madrid aragusubiza azavayo azansubiza
mana ararengana none se ako ni busanzwe bavugira abagabo cyane ukunda abagabo nise mbyibuka ako ni baba akunda ndanamaze ariko iyo ngingo irumvikana rata niba nakana afashe ku ngufu warateye injuga bigacamo nje ntacyaha on my side nje ntacyaha nkubara warasanga utwana twaje tukwinyurishwa tukwinyisha tugusaba kwajerega abagore nago saba nk'abagabo ugasanga nyarari kugusaba akwinyuzaho at nani kari sambaye imbere y'ikanzu akizunguza ipitapitisha akizunguza nuko yakizunguza akagaruka akizunguza ukundi ko ase mani mubona abagabo atari abantu nani kari yambaye sumva abagore bose ngo n'aba sister muri mesi ngo nakariso wambana wasanga nawe ariko babe bameze umukobwa nakandarenda akanyago hanyuma pati wowe ubyumva gute kuba umuntu yasabisha navuga ngo ruswa bitewe n'ubushobozi cyangwa se ububasha gufitewe ese ubona wowe bari abakobwa hari ikosa bakoze ku bagabo umusore nakosore bamukoze ikosa so njewe de kuntu mbyumva buri wese akora ikimubabaje si byiza buri wese agira icyaha cye nzaregwa icyanjye nawe azaregwa iki si byo rata rero umukobwa wacu ikundira abagabo we ntago tuvuze ngo abana baramwishyiriye ahubwo we yakoreshaga ububasha yari afite ko ari bosi wabo rero uyu nguyu arimo arahuza ibintu bidahugika ngo duhuriye mu muhanda ngo nambaye ngo akenda ngo kazamuye ngo kamanutse ibyo se bihuriye n'ibya kidi n'ahantu bihuriye kereka we ndavuze ngo agahura uwo mwana agahura n'ikigabo gifite amafaranga icyo kigabo kikamushuka kigendeye kuki ku mafaranga afite so rero ni uko nakikubwira bateri yarasaze ubuse n'ubwa mbere akumva nk'umugore yagushije umugabo mu cyaha mani ntahana ibyo bitaba wivuga mani ndega nyine twerwe icyo ngende kuvuga nyine nimba yarabonye cyane akagikunda twe urumva ntago yatuye hasi urikumva yarateretaga ibyo twumvaga ko yarateretaga nta yarateretaga sibyo yego yarateretaga ariko nawe afite aho ari kwigwishiriza hiwe ubwo se ni nge ntabwo nabifata ngo wende iyo happiness wenda tuvuge iyo happiness yashaka ntabwo yashaka wenda iyo mu buriri wenda yashaka iyo kumushimisha none se ari ubundi buryo ushimisha umuhungu mukundana mutaryamanye sibyo se rero nawe ugarutse kuri rwa ruhande rwa jobi oya jobi ntangaruka ku ruhande rwe kuko jobi ari kuvuga uti jobi iki kirara gikunda abagabo ngo ni igiki n'ikirara pate nta mukobwa urakugwisha shyiraho mikoro utubwire iki njye niyongere kundeba njye nta mukobwa urakugwisha jobi ni ubigerageza ariko imana ikahita ishyiraho ikintu cy'umweru mu maso nk'uko ukuntu aba yambaye zimona ajya yereka kwambara sitiyoroze n'izubundi ariko sunde wambaye ikariso njya ndamukuramo amarinete cyangwa niba ushaka hapinesi njye umbwire oya njye tukubaze muravuga ngo abandi bana ngo babagenda ngo bazunguze ngo nakire ubu nanjye we nafunguye uri kumva we yambara ikariso ikariso iyo nyambaye se burega buri wese akora icyo ashoboye baba bafite aho bageza urayambaye se ntayo wambaye ntuzi ko yambaye n'itegeko ntabwo ari itegeko genda niba ari itegeko nta n'ubwo ari ibintu bigezweho mwereke atarakubeshye ntabwo ujye poteri namwereke aze tujye inyuma hariya mwereke kandi mwereke nta ncika ari ama hapinesi ibyo ngibyo bishyireho amata hanyuma jo uvugisha ukuri tuzi ko no mu itegeko rirabivuga mu mategeko y'u rwanda ko utagomba kwaka ruswa bitewe n'umwanyuro cyangwa se n'ubushobozi ufite ku muntu wowe ntabwo birakubaho ko wajya kwaka nk'akazi cyangwa se umuntu akakwaka ruswa runaka n'ubushinzi mba mpagaze manirega nawe umuntu aho umuntu yishimiye sibyo
njewe subumubwire gute nyine nta urakwa karuswa nawe napo nako napo arahari ndabyibutse yaramamagaye nditunganya amazi kwitunganya mbwa ati ndabana controlima amafaranga menshi uri kumva maze kwitunganya arambira anyandikira message ya nyuma mva ndi gushaka imyenda yo kwambara ngo ariko ngo nezere ko nguri bume ngo happiness niki niki ngo kugira ngo dukorane ndambwira ati ye urakoze cyane kumbwira ibyo bintu hakiri kare ntago nje gutumwanya wanje ndambwira ati hamagara undi wabishoranye ntago nashobora none se urumva nk'uwo muntu uyuza kumutanga bitari cyaha erega icyaha mbona umuntu cyangwa icyaha umuntu ni ukikoresha undi zoro nese ko namuhakaniye nkituriza nawe ntiyongere akama amahoro nge nakoze iki hanyuma muri make aba bashe gutanga ikirego n'icyo bashinja cyangwa se n'icyo banenga nge ndashinja umuntu abikoze ubundi yarangiza akajya gutangira kuvuga gize yabikoreye iki ujya kubitanga mbere wenda mbere y'igihe nabwo ufite proof zifatika kandi rikumva ukabivuga mbere y'igi wagiye kubikora se ushaka iki nese nababwiye haro yafashe ku ngufu nawe uri wese yari ijyanye ko ntawe baje gukura iwabo ahubwo mujye mukiringa nk'abantu bakuru mwabiganiriyeho mwanemeranyije ahubwo uri kumusinicinga kuki uri kurenga ku kintu wavuganye n'umuntu ubibwiye n'iki se ko bari babivuganye batabivugana se ubwo urumva reka nkubwiye Sandre iyo umuntu agiye kuryamana n'umuntu badakundana sibyo bashobora guciringana wenda ibiceri akabyihingamo akabyishakamo kugira ngo amafaranga yabone sibyo ariko nko ngo abafite ijambo rikomeye yamubwiye kugira ngo nawe amwemerere sibyo nimba atari urukundo wajyaga hehe muri macyara babyemeye kubera ikamba byashoboka nako nako nibyo none nyuma baramwihindutse bose hejuru yuko bamugize bamwemereye bese amwemereye wowe utabikuye ku mutima batekeje kangahe none nyuma muri bimo gutesha umwana w'abandi umutwe ntago muri beza nakora hindu yisura pate nta mukobwa uragerageza kuba yashaka kwaka nawe ruswa n'abahungu barayakwa niko nsigaye mbyumva nge ndarengana nawe hanyuma umukobwa aramutse ayikwatse wowe nawe wajya kumurega nguyu se ntabwo uri kumubona nawe urajya kumurega umurega se mibiki se yandega hehe cyakaje kundega ku gasaro izindi mbona pateri yancika uravuze ngo ashaka kwera rwe happiness bukamwijijisha nese ndamubeshya ntari hano bisumunabeshya rabeshya man rabeshya rutangira kumbeshya turi kumwe ariko mana we nikivuge ko kibishaka narumiwe ko bimenye kireke kumimbi imeri inyuma ya kamera none se kutaye mwanga na yego uramari ki usanzwe ndaguha we zese ndabwara be wowe ndagubera sicyo wasabye kuwa bana bivamo ibindi bintu okay ubwo tubitegereze ariko nangamya sibyo nago byashoboka ni atajeri nari nkukomboye urakoze nanjye yo kwikumana sibyo arata ninko abantu naherutse mushwana byaje kugenda bite none se dushwana abantu bagira umutima mwiza nkanjye ntabwo tujye dushwana sibyo rata nukuri wallahi gerega nawe nta kintu twapa hanyuma pate wigeze kumbwira ngo job yashatse kwigisha uburayi mana yanjye mbivugiye mu kiganiro ngerago jya nca ku ruhande ni wowe buraya yashatse kwigisha buraya pateri patera bazeri cyavuga none se kari indaya nawe abizi none se ndakubeshye iki pate oya ragrid aravuze ngo ndarange ndabizi namaze kigari we kusa sese bigenze bite mana bankoze mu mutwe anoze na kambanze nwe mana ke manze nwa maze ariko disi ubusazi bwawe na pateri nubwo mwashobokana kuko pateri iri yashobokana n'umusazi nawe ndabeshya pate twashobokana ariko kuri kondisimu zeru ziki kandi kirema kirarebaho undi uri kureba iki kigarwe reba hiri cyo none se pate kuki uri kubihakana kandi byaravuzwe kuko ari ikiraya
kiraya nyine. Ese urumva gidaje ya kunyigisha uburaya. Rebona hano. Ngo happiness ni ibi. Cyose ya happiness. Genda ubaze kidi. Genda ubaze kidi cyangwa ubaze muheto. Si byo rata abaze muheto cyangwa ubaze kidi. Nabayeri sa bose bose ni kini. Baraze bara jori nagabeze. Adobe wazake ziri ku umunwa wakijwewe batasi Shaye mukoga numusazi mana yanje aha amwita job rubandi sahora kinana umukobwa nakirishwa cyo korapi uyu igo rwose masite mutima ramaze ari ku nganya ni karite sibyo ni ibintu biruranza Hanyuma ari kibazo naje job rekanye mubaze na patera hari. Job watubwiye ko ufite umwana, sibyo? Ndetse wasabagana patera n'umundi ko yagutera inda bwa kabiri. Ubundi umwana yari uwiki kandi n'undi usanzwe ufite umwana. Yari umusheri. Yari umusheri nyine meno na crushingiye. Umva yuko nyine mufitiye umwana. Umva ngenda toje tu. Nubwo yamunyimye kandi naranacirinze nabyibagibye narikomereje. Sibyo. Washatse kumugwa wamwemerera. Nago nabyemera nge nabonye abandi nafatira abana wallahi. Sibyo katamuma. Imani simwe pe. Byaje gucamo. Wallahi. Nukuri pe. Nafashe na phone yawe menye maze kugira babiri. Yego. Niyo wabonye amasura atandukanye. Basese barahuje. Subwo bahuza bate muri iki giguze harimo abagabo bamwe nimba na numugabo uzamenye ko ari bwo bahuje mu gihe ntabana nawe ntibahuza abana batanu badahuje papa wabo kweri gusa ibyo nibi profesa akajya kwa se nda akajya kwa se nda akajya kwa se si byose bakajya bagaruka kwa nyina buri wese agaruka kwa nyina gutyo ndayambana nazo pe ndamaze hanyuma jomba riza patera ibibazo bitatu no kubuzima bwo muri gereza umubaze yo byose umumbarize cyane ko ambwira guti numva nifuza ko pateri yazavamo igeze angira ibyo mwibariza akira ya la cyakora ibiramvuna nyine iramvuna ariko nareka nihangane pate buvuge buvuge hano turi kwisanzu mikorera muvuni yafashize abantu ko zitamuvuna ubwo arabizi yuko n'urindaya man azi pate basi naraguhaye kandi ushaka kuma ariko se naguhaye iyi kandi ndabishaka sinaguhaye wenda nimba mbishaka ariko ntago naguhaye ok tubyone arabazabimenyera ah nibahoshe nibashaka umbaze cyagiye byemeze gute muri jailer urigenza subwo nsubije ibyo ndikubaza ibyo bimeze gute ibintu byari ubunyunyusi nago abinkuru leta numwe uri muri jailer nayimeze neza na naratashye na nabyibushye bana warabyibushye mungure zimeze neza inkoko umvaga ari wane ni neza Jere kankubwire njamba mvana nibazo byinshi nkufite ikibazo cyakabiri urama happiness cyaraguyima nta bintu byinshi gende kukubaza ndayiguha se tu Okay, bityo byari ibibazo bibiri akira. Pate mbariza job ibibazo bitatu. Cyangwa bine. Sikuje bigize byinshi. Ikibazo cya mbere. Pate ni umusore. Ikibazo cya mbere. Kuba umugabo barabisorera. Ikibazo cya mbere. Urashake happiness. Yo mu burire. Iyo ngiyo zero nayibonye. Ndayibona cye. Icya kabiri. Ndese ari kubishisha aho sinayibonye nyenyesha. Narayibonye. Barambeshyira azerekana ibimenyetso ese ubundi happiness ifite happiness nzayibereka njye nawe turabizi ariko bo batabizi nzabibereka oya nta kintu tuziranye ikindi kibazo mbwira vuba ndi kugenda njye gutanga happiness andi ni buyinye ndashaka kubaza umuntu guhamagara gutyo wirukanka ninde umugabo wawe cyangwa wallahi na n'izina ryenzi ariko ngo arashaka happiness okay arakwishyuze oya nge sinyananga happiness for cash for kureba ngo ukunda sibyo kude ntago meruka kubona wikaraga utwigisha uburyo turyamana
nzambyigisha we wenyine twa gutya azamuramanura mwe nahisemo sha nzambyigisha umuntu umwe singiye kurarura abagabo bose asuye ari mu bice reba umwe ryo kimba nishimye Happiness imbere cyane we muraje murebe umva rero ukambabwiye rushaka kumenya ibyanjye na Pateri mudusange kuri tuganire TV shop rete muraje murebe ni urukundo rugiye kubakirwa kubera iki mwahisemo numvishe harimo ikintu cya televiziyo tuganire TV show nyamara Pateri tuzi ko hari ibyo yigeze kumusaba ntiyabikora ariko uyu munsi bisa naho bya bintu job ajya avuga rimwe na rimwe ushaka ko ari ukuri ati hari happiness nabonye job kuki watekereje kwakorana n'umuntu bita Pateri nuko dukundana Ndese ndamubeshye njyembeshye umuntu hari nuko dukundana Pate kuki wahisemo gukorana na job Job rero no umuntu duhuza w'indaya akumba w'indaya kandi uzarebe njye nditonda we ni ikirayi niyo mpamvu rero nari ndi kumubwira nari kubabwira ati none uburayi bugiye kunyica niyo mpamvu ndi kumwirebeshwa ngo uri kundeba ikize none tugiye kuzaduhorana muradukizwe n'iki k'ijuru ugiye gutabara we Happiness buri munsi oya rata ntabwo ari ibya Happiness hagiye guhira rimwe ni ibijyanye no gushimisha abantu natwe dushimye twishimye mwishimisha mukoreshimisha mibiri hoya dukoresha iminwa yacu n'imigendere yacu so byumva iyo byahereye ku minwa bikoretse oya dukoresha iminwa yacu tuvuga gutya umuntu wago akora intoki zidakora kandi intoki wallahi gukora kwazo kuzikora ibyaha asundi baca ku ruhande iki nta birenze Happiness n'Imana yiremye mutuzere ahubwo mu minsi ni imbere badusure badusure wallahi tuganire tuganire ndetse twubake urukundo yewe twubake umuntu twubake umuntu twagaye n'umuntu jowe umva uzashaka noneho rimwe bikagira ugatuza ukicara ukaba umugore mu rugo bateranye twibirinde bangatu abana ni babiri twe twari tuzi umwe ubundi tubwira uwa kabiri we wamubyaye ryari ubwo yaramumbyaje si wowe yabwiye se niba ntara yibabwiye ubwo yaje kumuma ubwo se ese ratunumvise inkuru n'umuhinde nawe numva mubereka umubyaye ryari se umubyaye mu mezi abiri uyu mwana wese undi yamubyaye ryari ceceka nkubwire nta mwana yari afite umva nkubwire oya uyu ngo abasinzire mwihorere bazabare igihe mperuka kugaruka ku gasaro sibyo n'igihe namaze ntahari bibazaho narindi n'indi muri maternité wowe ibyo bazabimenyera he ko banzazana umwana ni mapro sibyo Trobe ni imbere cyane kabisa abana babiri ku myaka yawe ingana gutyo kubera icyo utabana na papa wabo ese barakunaniye warabananiye tubwize ukuri barananiye njye Jobe baranze njye papa wabo barananiye hanyuma kubera icyo wotivuze ko wabananiye ugahita ubashyiraho amakosa cyose nuvuga uti twarananirana njye nditonda rigamani njye baranze sibyo rato uyu arahukanye kubera uburaya bwawe ariko Pate uyu mukobwa kumushinja uburaya cyane reba urugero kibyaye umwe kizanye uburaya bose bakirukana kibyaye wa kabiri n'abagira barakiruka ohiwe ashokana n'umugabo cyakora sandosi y'umubeshyi urwego ngezeho ngiye n'urwo gutana umugabo Nago bakinahana ngenda batara. Seto rero niyo mama kaje kakicirano gakavuga ngo ngakaranahana. Umva uburaya bwako. Nese ubwo wumva daho urugero ruba abana bawe. Yego. Nago bari wabaye kwa papa wawe. Wewe. Nanjye na pandeshon. Yo baba babwira ngo Jobe ni ikiraya. Umuntu wici wajugira ni mu ubu papa papa kandi nagahinja bise kamenya ibiri kuba ariko iyo mukobwa agahingira uri kuri kose yivugira byose rwose ntacyo yishinja nicyo ahisha hanyuma Pate umukobwa ubyaye rimwe kabiri rimwe bwo turabyemera n'impanuka ariko akongera akabyarira iwabo bwa kabiri umufata gute atwite ni ya gatatu aya ni agatwite mubeshyera si we
Busura bana kwambara bitanane ngafungura imashini. Ubwo birimo kugira. Eri mpamvu ngiye iki kibazo mbajije. Jobe nururara tugomba kubatangira tugomba kumutangira urugero. Rubi. Gumukoga witwara nabi muri societe y'abako. Enako ikigore kibi. Kwa tugitushire tukigire ikintu. Kwa kwarananiranye sibyo? Tuvugishe nuko. Ubyaye rimwe ubyaye kabiri none uzu mfatero n'igiswingi ngo tubyarane wa gatatu kandi none nawe nawe uhita umufata uhita umutakwa papa we nge ritanira abasore cyangwa uhita umukuramo none urwe ukuramo indu twite ya pateri n'abantu eh sawa mani shimwaho ariko umva none duri sikaho cyura abagabo Ese ngenge banyuriye sinarambiye mani mujye mumbabarire. None se babagabo nawe nawe urabishyura, nawe urabishyura. Nese nge baranyishyuraga. Unyishyuye kangahe? Ngiye mwishyuye. Sha. Yena narimwe mwishyuye. Nange rero nanarimwe banyishyuye banyishyuye kumva. Bivuge ko rero ubwo twaryamanye. Nize kugutahada. Nimwe se? Indese. Iki kintu kizanyicisha. Ariko nanye namutanya nka kabiri we. Pate uje sabana basanze yo. Jobe agucyuye urumva urumva. Jobe agucyuye. Ariko mana we. Jobe agucyuye. Wanashiramo umwuka. Uyu nguyu rona yatumuryama. Aya ngo njahe kwa Jobe. Narara rigori. Aya nje kwicwa n'agahinda. Nicwe no kwanga ko ntiryamira. Buri kanya no kuzagukomanga. Ntibirarangira. Ibirarangira byuka kuko icyakuzanye nakizi uyiye ari mashya bari kwigurira eh oya yabimo navuga ati ubimira batumuryama yatavugira ati we intago waje hano kuryama icyakuzanye nakizi reka dusoze uburaya bwe reka dusoze uyu nguyu aba bavandimwe rero ngo bagiye kujya ngo kuri tuganire TV show reka tubashyigikire nabo barebe ko batera imbere Jobe na pateri cyakora ngiye kujya mbakurikira byibuze ndebe ko twe tugiye gukora korabo yego cyakora bizaba ari byiza pe ndabona rwose muzamufite timu y'inkazi ndagushibiye cyane kandi ndabona rwose muri ta Jobe yishimiye ko njya gura na pateri uri kwiyumva gute nyuma yuko ava muri gereza happiness wallahi na kindi ndishimiye no kuva muri gereza welcome back Thank you very Baby, much. Baby, this time I'm gonna go a lot. To Jen, bye, bye, bye. Come on, turn away. Gasaro TV.